Iyi nama Madamu Jeannette Kagame yitabiriye yateguwe n'umuryango w'abibumbye ndetse n'umuryango mpuzamahanga wita ku burenganzira bw'abana witwa World Childhood Foundation, watangijwe n'umwamikazi wa Suwede ariwe Sylvie. Uyu mwamikazi yavuze ko miliyoni z'abana hirya no hino ku isi ziri mu bibazo bihungabanya uburenganzira bwabo. Ibyo bigaterwa n'intambara, ihohoterwa rikorerwa abana, ubukene, inzara ndetse n'indwara. Madamu Jeannette Kagame nawe yashimangiye ko u Rwanda ruzi icyo uburenganzira bw'umwana buvuze, kuko mu 1994 rwanyuze mu bihe bya Jenoside yakorewe Abatutsi, bigasiga abana ibihumbi ari imfubyi, abandi bagomba kurera barumuna babo. Madamu Jeannette Kagame yagaragaje ko u Rwanda rwahanganye n'ibyo bibazo, rubijyanisha no gukomeza kwita ku burenganzira bw'abana muri rusange, ariko hagenda hashyirwaho amategeko na gahunda zifasha mu kubungabunga uburenganzira bw'umwana. In 2001, we passed major law reforms. Mu mwaka wa 2001, twashyizeho amategeko abiri y'ingenzi. Rimwe muri ryo ni itegeko ku burenganzira bw'umwana no kumurinda ihohoterwa. Iryo tegeko ryakurikiye n'ishyirwaho ry'ishami rya polisi rishinzwe kurengera uburenganzira bw'umwana n'umuryango. Byanajyanye kandi n'akazi k'inzego za guverinoma zirimo komisiyo y'abana, byagize uruhare rukomeye mu kurwanya ihohoterwa rikorerwa abana, kandi byagendanye no gukangurira umuryango nyarwanda kurengera uburenganzira bw'umwana. Muri 2001 ni nabwo twashyizeho umuryango Imbuto Foundation wita ku byiciro by'abantu bugarijwe n'ibibazo. Madamu Jeannette Kagame yagaragaje ko ingamba zashyizweho zatanze umusaruro, kuko usanga kimwe cya gatatu cy'abana b'imfubyi ubu bafite aho baba mu macumbi bubakiwe, kandi abana basaga 300,000 bakuwe mu buzima bwo mu muhanda basubizwa mu miryango bamaze guhabwa ubumenyi bukwiye. Byose ngo birashoboka cyane cyane iyo hari ubushake bwa leta n'ubufatanye n'abaturage ndetse n'abafatanyabikorwa. Impinduka zashyizweho ndetse na gahunda zashyizweho byatweretse ko imbaraga z'ubufatanye hagati ya guverinoma n'inzego zitari za leta ari ingenzi cyane. Ubwo bufatanye nibwo butuma habaho no kumenya neza ibi bikorwa, abaturage bakabigira ibyabo. Nk'abantu bameze nk'abari mu mudugudu umwe, dufite inshingano yo guharanira ko tugera ku ntego z'iterambere rirambye zirebana no kurandura ihohoterwa, imirimo y'agahato n'icuruzwa ndetse n'ibindi bintu byose birimo ihohoterwa rikorerwa abantu. Bamwe mu batanze ubutumwa muri iyi nama bagiye bubakira ku byo u Rwanda rwagezeho kandi rufite amikoro aciriritse, bakagaragaza ko byaba urugero mu birebana no kurengera uburenganzira bw'abana. Ubutumwa bwatangiwe muri iyi nama kandi bwashimangiraga ko isi igomba gukora ibishoboka intego z'iterambere rirambye zizageza muri 2030 zikazasiga ibibangamira uburenganzira bw'umwana byakuweho.